Reka nkwifuriza muri dukomeje kubana ku Mvano TV, tubashimire ko mudukurikira aka kanya je kwageza akamaro ka sezame ivanze n'ubuki. Mu buzima busanzwe ushobora kubuza akamaro k'ubuki kwako, no mu nkuru zacu zitandukanye twabikozeho ubuki n'ingira akamaro. Sezame kandi nayo n'ingira akamaro mu buzima bwa buri munsi, kwa nayo ikungaye ku ntungamubiri zitandukanye zinafasha umubiri wacu. Nayo ubwayo tuzayigarukaho vuba. Ibi byose rero byamaze guhuzwa, uretse ko bigira uburyohe bwihariye, binafite akamaro gatandukanye na ku buri cyose ku giti cyacyo kigira. Mbese birahora bigakora umwihariko wihariye kuryo hamwe n'intungamubiri zitandukanye kandi zikomeye. Ushobora gusanga intungamubiri zitandukanye zirimo vitamine A, vitamine B zitandukanye, vitamine E, ibinure bya omega 3, ibinure bya omega 3, ibinure bya omega 6 hamwe n'ibindi. Iyi mvangira ifatwa mu gitondo utaragira ikindi kintu ushyira mu nda. Hano uko bigenda, ufata sezame ukabanza kuzikaranga, warangiza ukazikoramo ifu. None ukaza kubivanga n'ubuki ibiyiko bibiri byibura buri gitondo by'iyi mvange birafasha. Iyi mvange rero nk'uko twavuga guretse kugira icyanga cyihariye, izi ntungamubiri zitandukanye ushobora kuzikuramo, hano hari n'ibindi bishobora gufasha umubiri wawe mu buryo butandukanye. Muri ibyo harimo kongerera ingufu ubudahangarwa bw'umubiri, kukurinda amerwe ugirira ibintu biryohera, rimwe na rimwe ushobora no kukwangiriza amenyo. Harimo kandi kukurinda ikibazo cy'umubyibuho ukabije, hamwe no kuba byakurinda ko wagira urukundo rukomeye urugirira ibintu biva mu nganda birimo za biswi na za bombo. Harimo kandi kukurinda ibisebe mu gifu, bikakurinda gutumba nyuma yo kurya no kubabara mu nda kenshi. Binagufasha kandi gukomera kw'amagufwa no kuyafasha kugira ireme ku buzima bwa buri munsi. Ku bagabo ho bishobafasha kongera akabaraga mu gutera akabariro ndetse n'ingufu muri rusange zikiyongera. Binafasha kandi kongera ingufu z'ubwonko mu kwibuka mwe no gufata mu mutwe. Uruvange rwa sezame n'ubuki kandi rufasha mu kugira uruhu rwiza kandi rukeye. Uru ruvange kandi rugufasha mu kurinda imisatsi gupfukagurika no kuba yakorohera cyane ku buryo yapfurwa n'igisokozo. Kuvanga sezame n'ubuki kandi bigufasha mu kwirinda umubyibuho ukabije, bikanwa byagufasha no kurwanya. Iyi mvange ya sezame kandi n'ubuki kuva kera yahabwaga abagore mu kubafasha kuryoherwa n'imibonano mpuzabitsina no kubafasha kurangiza neza kandi baryohewe. Aka kamaro rero ntikavuyeho n'ubundi, ngo ku bagore bibafasha kuryoherwa n'imibonano mpuzabitsina bikaba byabafasha no kurangiza neza biciye mu nzira zibaryoheye kandi zibanyuze. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, tugatuma kubageza akamaro gakomeye k'imvange ya sezame hamwe n'ubuki mu buzima bwa buri munsi. Naho buri wese rero kubyitaho no kubigarukira ku batari bazi ikikamaro kabyo bivanze, cyane ko buri kimwe ku giti cyacyo ari ingenzi nyine nk'uko twabibabwiraga tugitangiriye inkuru. Niba utarakora subscribe, reka uyu umwanya mwiza wo kuyikora kugira ngo tuzakomeze kubana mu nkuru zizakurikiraho. Iyi ni Mvano TV, njye nitwa Alphonse, turabashimiye.